iki mose we mose aturi imana usanzwe ubizi ko ari inkoni y'igiti uwiteka ati byahindutse mose iyo ni telekomande tungaho gusa tungaho witinya tungaho gusa tunga kunyanzi kubangamiye tungaho gusa tunga icyo yakuvuze tungaho gusa tunga icyo yavuganye nawe tungaho gusa tunga isengesho usigaranye tungaho gusa Mose abigenza bati twashatse ukuntu duhuza inzira zose mu Kinyarwanda ngo ni murandasi mu rundi rurimi ngo ni interinete ngiyo ushatse igenda nk'akanyamasyo ugura cyizere washaka iyiruka ukagura 4G nyamara interinete mufite yariho na kera yabanye n'umugabo witwa Elisa igihe abisirayeli bakundaga guterwa Elisa akabivumbura bigapfuba n'ababateye umwami w'abasiriya arababara ateranya ingabo ze ati nimutambwira ungambanira ndabamara bose barababara bati ibyo ntibikwiriye kuko si twe ahubwo muri Isirayeli hari akagabo kagufi nubwo ari sura mbaye ariko kibitse kuri free wireless aho ibereye akaga ahirutira izindi bikiri ku mutima w'umwami atarabibwira ingabo bikiri ku mutima w'umwami atarabibwira sena bikiri ku mutima w'umwami atarabivuga kabaka irembo ryera TV irembo ryera TV Amen. Amen. Haleluya. Hari abantu bibutse ahantu Imana yabakuye. Njyewe nibutse yuko najyaga nkoza ubugari ubundi. Bumwe bugakora isosi n'ubundi nabwo bukaba ubugari. Turashimira Imana. N'ukuri. Mwebwe wasanga mutaravuye kure niyo mahirwe yanyu iyo wagize amahirwe nabyo ntubimenye ubu uzasubira kure nuko bimeze ariko iyo wagize amahirwe nabyo ukabimenya ubu uzagera kure iyo wagize amahirwe ukamenya yuko wavukiye mu mavuta ubu uzagira menshi cyane ariko utamenye yuko wavukiye mu mavuta menshi ntubimenye uhomba n'amavuta n'ikibyara amavuta byose uhomba amavuta na keso kayo Imana ishimwe cyane Abahanga baratubeshya Abahanga baratubeshya Baratwemeza ngo barakaze Ikoranabuhanga ryabo riradufite Ngo nibo gusa babibanje Nyamara narayishuriwe Sanga kuri Imana yacu dusenga Sangi Imana yacu twiringiye Sangi Imana yacu twaje imbere kuri yo niho hari ibintu bya originali niho honyine hava originali
abahanga baratubeshya baratwemeza ngo barakaze ikoranabuhanga ryabo riradufite ngo nibo gusa babibanje nyamara narayishuriwe nsanga kuri imana yacu dusenga nsanga kuri imana yacu twiringira nsanga imana yacu twaje imbere kuri yo niho hari ibintu bya orojinari niho honyine hava orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari barakomeje barabitubwira ngo n'ukuri barabyoroheje ngo bafite uburyo babikora ngo nibakirirwa batuma abana gukingura inzugi cyangwa gukora ibyo bashaka muri televiziyo ngo bafite akantu batungaho bikimenya bafite akantu berekezaho gusa bikibwiriza nyamara telekomande yariho na kera yabanye n'umugabo witwa Mose igihe abisirayeli bari bumiwe farawo umugome abari inyuma inyuma yabo bikomeye imbere yabo ari inyanja itukura Mose atakira Uwiteka imana ye Uwiteka ati humura Mose we gira abisirayeli bakomeza imbere yabo bagende icyo ufite mu ntoki ni igiki Mose we Mose aturi imana usanzwe ubizi ko ari inkoni y'igiti Uwiteka ati byahindutse Mose iyo ni telekomande tungaho gusa tungaho witinya tungaho gusa tunga kunyanzi kubangamiye tungaho gusa tunga icyo yakuvuzeho tungaho gusa tunga icyo yavuganye nawe tungaho gusa tunga isengesho usigaranye tungaho gusa muze bigenze uko imana ibimubwiye ava mu muhanda uryoshye cyane w'akataraboneka na n'ubu abashinwa niyo babigerageza ntibabishobora mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari made in heaven barakomeje barabitubwira ngo n'ukuri barabyoroheje ngo bazanye ikoranabuhanga bakabakabamo mu rundi rurimi ngo ni taci ngiyo ushatse kwishyura ukoramo uwashaka kugura ugakoramo uwashaka no kuvuga ugakoramo nyamara taci mufite zariho na kera yabanye n'umugabo witwa Mose igihe abisirayeli bari bumiwe inyota n'umwuma bibiciye mu butayu Mose atakira Uwiteka imana ye Uwiteka ati humura Mose we imbere yawe hari screen touch yitwa urutare taci ngaho Mose we Mose abigenza uko Jehova bimubwiye havamo amazi aryoshye cyane y'urubogobogo na n'ubu wasake niyo yabigerageza ntiyabishobora
iyo taci mbabwira niyarekeye aho natwa bonke isezerano rishya yatugezeho yahereye ku mumama umwe wari warababaye mafaranga yari yarayamariye mu baganga ubwishingizi rwose n'inshuti n'ingemu birananirwa yumva umugabo Yesu ngagiye kunyuraho ati nanjye ngiye guhaguruka nk'abandanyize umutima uramwangira uti woye urasa nabi niwamugera imbere usutyo ahubwo ihanganire gutonekara ubundi ubyigane umugore arabyigana muba n'ibihumbi bitanu umugore arabyigana muba n'ibihumbi birindwi umubyeyi arabyigana muba n'ibihumbi cumi na bitanu atacinga kucunda za Yesu ikibazo cyumvise konegisiyo gihita kibwiriza kubera taci ya orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari barakomeje barabitubwira bati twebwe turakaze mujye mwemera bati twashatse ukuntu duhuzahuza inzira zose mu kinyarwanda ngo ni murandasi mu rundi rurimi ngo ni interinete ngo iyo ushatse igenda nk'akanyamasyo ugura cyizere washaka iyiruka ukagura foji nyamara interinete mufite yariho na kera yabanye n'umugabo witwa Elisa igihe abisirayeli bakundaga guterwa Elisa akabivumbura bigapfubana babateye umwami w'abasiriya arababara ateranya ingabo ze ati nimutambwira ungambanira ndabamara bose barababara bati ibyo ntibikwiriye kuko si twe ahubwo muri Isiraheli hari akagabo kagufi nubwo ari isura mbaye ariko kibitse kuri furi wayaresi aho ibereye akaga aho irutira izindi bikiri ku mutima w'umwami atarabibwira ingabo bikiri ku mutima w'umwami atarabibwira sena bikiri ku mutima w'umwami atarabivuga kaba kabibonye kiryamiye kaba kabyeretswe kiryamiye iyo ni wifi ya orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari mana warakoze kuduha orojinari igihe cyo gukora cy'Uwiteka kirageze kuko bahinduye ubusa mategeko yayo barabivangavanze barabipinga ngo n'iby'abaswa barabipirata ngo n'iby'abakene barabipinga ngo n'iby'abaginga barabipirata babitesha agaciro barabipinga babona muri twe arimo arazamo agasura bati muri bariya bantu harimo isoko
bati tujye kubegera basesera muri twe rwihishwa batangira kutwigisha imico baratwigisha biratinda agakiza nacyo kamaze ngo mujye mukora mutya bizagenda neza baratwigisha biratinda biratinda none biteye imana yacu kuzagukora biteye imana yacu kuzagukora gukizwa nabi bitera umwaku gukizwa nabi bitera umuruho gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri yemwe bene data muze dukizwe neza yemwe bene data muze dukizwe neza Bajya Yuda yari umwigishwa nk'abandi Yesu abonye muri inyuma ati ngwino nguha akazi amuhura uruhago rw'imiya rw'abigishwa amugira koramo ntabure w'abigishwa Yesu atubuye imigati Yuda murira mu mibare Yesu atubuye amafi Yuda murira mu mibare barebye kubuvungukira Yuda murira mu mibare akomeza kumurira mu mibare Yuda arebye Yesu abona n'imari ifite abakiriya abona abayuda n'abafarisayo barayishaka bati duhiyo boro Yuda twari twarayibuze yidupangire Yuda arebye uwo mushinga ko kasanga uzunguka tekereje amateka ya Yesu abona hazavamo ikintu aravuga ati ejo bundi bamufatiye ku musozi bagiye kumuta mu manga baca mu myanya y'intoki ati nzajya mubereka noneho bankubita inoti zishyushye nzikubita umufuka nibajye kumufata bacike niba mumbaza mbakobe ntiyabacitse mureba he mwanjije imwe apanga uwo mushinga Yuda afata ya mbere Yuda agira ngo ibya Yesu bapfa kubitapfuna gutyo gusa bimuvira mu mwaku wo kwimanika bimuvira mu mwaku wo kwiyahura gukizwa nabi bitera umwaku gukizwa nabi bitera umuruho gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri yemwe bene data muze dukizwe neza bajya bababeshya ngo ibibazo n'indwara bikurwaho n'umweko n'impigi n'icyuhagiro n'urukago n'inzaratsi abandi bakababeshya bakabashyushya imitwe ngo imyaku n'imikoshi n'akarande bikurwaho n'amazi n'amavuta n'imicanga byo muri Isiraheli no ku nyanja itukura bakababwira ko ayahumanuwe na Elisa ngo ahumanura ngayo ku iriba ry'ikibeho nayarebaho bakayavomera mu majerekani ngo nituyagure bene abo barababeshya barapfobye imbaraga z'Imana nimureke mbarangire inzira nyakuri iva kuri Kristo umuyoboro w'ukuri ugiye mu gakiza neza kazibukira ikibi
byamara kumuryohera kinjiza mu mutwe ndetse n'amaguru akaba muri Yesu neza mwuka wera kicara muri we bene uwo muntu wihangananye na Yesu imivumo bamuvumye ibitutsi bamututse ngo pu nguzapfa nabi nguzaho bagira nguzasiga ubusa nguzahwinina nguzatagangara ngo nacyo uzimarira ngo ntuzikamira na ya nyakabwana barakabigutuka n'ubundi mbwa ntikamwa bakagutuka bakagutokoza bakakuvumira kugahera bagafata ku ibere ry'iburyo ngo imivumo ijye musinya bagahena bagahenura bagahagarara mu marembo bagafata ku myenda ngo imivumo ijye mo kashe iyo bikugezeho waragumanye na Yesu baba bakoze iby'ubusa bimera nko kotsa imyungu ndakurahiye ni nko gushingirira amashu ndakurahiye ni nko guteka wotameloni ndakurahiye gukizwa nabi bitera umwaku gukizwa nabi bitera umuruho gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri yemwe bene data muze dukizwe neza nimuze dukizwe neza muze dukizwe nimuze dukizwe neza nimuze twimwakure nimuze twizingure ntituzongera gutinya abacuraguzi bazajya bahinduka bazamu baturarire ntituzongera gutinya ibitamikano oza dukizwe neza bazajya babituroga bituvura inzoka oza dukizwe neza muze dukizwe neza muze dukizwe neza katwongera imana yacu amashyi nimuze dukizwe neza ukizwa nabi bitera umwaku